Rwanda nk'ibisanzwe mu gihe kandi u rwanda rwashimangiye ko ruhagaze nyuma y'uko kongo yifuje kurutera ikanakomeza gukorana na efudereri imwe nkurirambuye ni mukanya reka nkuseho utarakoze sabusikurayibure reba ijambo ry'umutuku ryanditseho sabusikurayibure kandi ho bigufashe kujya ubasha kubona amakuru yacu uri umwe mu ba mbere guverinoma y'u rwanda yavuze ko itewe impungenge bikomeye no kuba iya repubulika iharanira demokarasi ya kongo ikomeje kurenga ku myanzuro yafatiwe i rwanda ni Nairobi ndetse inavuga ko hakajijwe ingamba zo kurinda umutekano nyuma y'uko ubutegetsi bwa kongo na perezida w'iki gihugu ferex antoine tisekedi basubiyemo kenshi ko bifuza gutera u rwanda bikubiye mu itangazo ryashyizwe hanzwe ryashyize hanze na guverinoma y'u rwanda mu ijoro ryo kuri iki cyumweru tariki cumi n'umunani ijana na mirongo na makumyabiri na kane binyuze muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga ndetse n'ubutwererane ritangazo kandi ritangira rivuga ko u rwanda rutewe impungenge bikomeye no kurenga ku myanzuro y'u rwanda i Nairobi bikorwa na guverinoma ya repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse n'ibihugu bimwe bijya a gutera inkunga ya gisirikare y'iki gihugu z'inama Zabiri rwanda no muri Nairobi, zahuje abakuru b’ibihugu byo mu karere Zombi zemeje ko, zombi zemeje ko hagomba kubaho inzira z'ibiganiro ndetse zisaba guverinoma ya rdc kuganira n'imitwe yose yitwaje intwaro irimo n'uwa emu makumyabiri na gatatu ariko kugeza ubu ikaba yari yari abiteye utwatsi ahubwo gisirikare cy'iki gihugu kikaba cyarakomeje inzira z'intambara muri izi nama kandi ubutegetsi bwa drc bwasabwe kenshi guhagarika imikoranire n'umutwe wa fpr ahubwo abagize uyu mutwe basabwa gushyira hasi intwaro bugataha mu rwanda ibi ariko guverinoma ya kongo yabirenzeho gisirikare cy'iki gihugu gikomeza gukorana n'uyu mutwe ndetse bakaba bakomeje kugaba ibitero byivugana karengane z'abanyekongo ba iri iritangazo rya guverinoma y'u rwanda rikomeza rivuga ko ibi bitero bigamije kongera kwirukana abageze umutwe wa M23 na ndetse n'amanyekongo n'abanyekongo ba batutsi mu gihugu cyabo bagakwira imishwaro bajya mu bihugu by'abaturanyi kandi ukomezakandi ko ibi bitero biri kugabwa uh, muri kivu ya ruguru bikorwa harimo imikorane na fdrr umutwe w'abanyarwanda bamunzwe bitekezo ya y'amoko ifitanye isano na genocide yakorewe abatutsi mu rwanda mu gihe 1994 Rwanda ruvuga ko ubutegetsi bwa kongo Kinshasa bwananiwe kubungabunga uburenganzira bw'abanyekongo batutsi bikaba byaratumye babarirwa bika, mu bihumbi bamaze humbimaze akamyinshi ari impunzi mu bihugu byo muri afurika y'iburasirazuba ndetse kukubasa nk'ibibagoye ii kandi bigenga byiyongeraho uh, imvugo biba urwango bibiba urwango zirimo ntizavuzwe na perezida felix antoini tisekedi akuba n'ubwicanyi bumaze kuba akarande urwanda rwanda kandi rugakomeza rugira uti fdrr yamaze aha kwinjizwa byuzuye mu gisirikare cya kongo aricyo ifafu ndetse nk'uko byakomeje gusubirwamo n'inyandiko z'impuguke n'iz'itsinda rya un guverinoma ikomeza kandi ivuga ko ibi byose bituma umutekano w'u rwanda ujya mu kaga bityo ko kuri urwo rubona ikibazo cya emu makumyabiri na gatatu kigomba gukemurwa mu nzira za politiki bikozwe n'ubutegetsi bwa kongo ntabwo bizemererwa ntabwo bizemerwa kandi ko ikibazo cyegekwa hanze ngo kigere ku rwanda guverinoma y'u rwanda ikomeza igira iti inzego z'ubuyobozi niza politiki za congo zirimo na perezida felix antoine de basubiyemo kenshi ko bifuza gutera u rwanda bagahindura guverinoma yarwo hakoreshejwe imbaraga u rwanda rwabashe u rwanda rwabifashe nk'ibikomeye kandi rwagize icyo rukora muri ibyo harimo gushyiraho ingamba zo kurinda umutekano wo mu kirere n'ubusugire bw'u rwanda no kuburizamo icyahungabanya umutekano kinyuze mu kirere nyuma yuko habayeho igitero cya zadrone zishinwa zinchinwa hch 4 cha cya cyo muri 2023 ndetse no kuvugera kirere cy'u rwanda byakozwe n'indege z'inambara za akongo leta zunze bumwe za amerika ziherutse gushyira hanze itangazo zisabamo u rwanda ngo gukura abasirikare barwo muri Congo ngo namizire zihanura zi indege azifashishwa na M makumyabiri na agatatu mu itangazo rya guverinoma y'u rwanda ivuga ko itangazo ryashyizwe hanzwe na usa cyangwa se united states of america kuri uyu wa cumi na karindwi gashyana na makumyabiri na kane iki gihugu kirengagije ibi byose byakozwe na kongo ndetse kikaba kivuguruza ku ngamba zatanzwe n'umuyobozi w'urwego rw'ubudasi rw'amerika ukwezi k'ubushyingo bibiri na makumyabiri na gatatu ndetse ubwo umuyobozi yagenderaga u rwanda yagaragarijwe ukuri ko n'abasirikare barwo bari muri kongo u rwanda ruvuga ko rwifuzoye ibisobanuro twifuza ibisobanuro bya guverinoma yiwe seyi rwaboneye kandi kwibutsa iki gihugu ko mu kwezi ko koza umwaka bibiri na rimwe cyashyize umutwe wa eri waje kuvamo efuderi ku rutonde rw'imitwe y'iterabwoba ariko ukaba ukomeje gukorana n'ubutegetsi bwa RDC. Voice TV rwanda nk'ibisanzwe kandi rwanda rwavuze icyo rudashobora gusabira imbabazi cyangwa uruhushya mu gihe rwaba rugiye kugikora ni munkuru irambuye ni mukanya wo utarakoze subscribe dukurikira urebe ijambo ry'umutuku ryanditseho subscribe uri munsi ya video uri kandi bigufashe kuubasha kubona amakuru yacu urumwe mu bambere mu gihe rwanda kandi ruvuga ko rudateze gucira bugufi cyangwa gusabira imbabazi kurinda umutekano w'abanyarwanda cyangwa ngo rusabire uruhushya kwirwanaho mu gihe hari ugerageje kuwuhungabanya perezida wa repubulika y'u rwanda paul kagame mu cyumweru gishize yari adi sabeba mu nteko rusange isanzwe ya mirongo itatu na karindwi y'umuryango w'afurika yunze ubumwe muri iyi nteko kandi habayeho inama itaguye iteguye yize ku kibazo yize ku bibazo by'umutekano bimaze iminsi biri mu burasarazuba bwa repubulika haaa demokarasi ya na na kongo inama yitabiriwe na perezida paul kagame y'u rwanda feliisi antoine ya a demokarasi ya kongo uriyamuruto wa kenya siri Ramafosa wa Afrika y'epfo ndetse na jao rerenko wa ngora wari uyiyoboye inama yemerejwemo ko imirwano muburasaazuba bwa drc yagarara kandi Rwanda n'iki gihugu bikongera kuganira ndetse guverinoma ya kongo yongera gusabwa mu kuganira n'umutwe wa emu makumyabiri na gatatu n'inama yongeye guhuriramo perezida kagame na tiseke wari uherutse kuvuga ko bazongera guhurira mu ijoro aho uyu mukuru wa kongo kandi yavuze ko kenshi yifuza gutera u rwanda umuvugizi w'ibiro by'umukuru w'igihugu cy'u rwanda senti sya stefani nyumayire yagaruka ku ngingo nkuru perezida kagame yagarutseho mu nteko y'umuryango Afurika yunze ubumwe yavuze ko umukuru w'u rwanda yatanze ubutumwa busobanutse stefani yavuze ko perezida kagame yatangaje ko u rwanda ruzajya aho u rwanda rutazajinganya rutazajije cyangwa ngo rusabire imbabazi ku kurinda umutekano w'abaturage barwo yewe ntiruteze ntiduteze no gusabira uruhushya rwo kubikora yakomeje avuga ko rwanda nk'igihugu cyabayemo genocide yakorewe abatutsi igahitana barenga miliyoni imwe nta na kimwe cyangwa uwo ariwe wese ushobora uh, kubidusubizamo kubi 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 ikindi kandi perezida kagame yagarutseho ni ukuba mutwa fderr uhungabanya umutekano w'u rwanda warengejwe mu gisirikare cya repubulika hana demokarasi ya kongo bityo iki kibazo kigomba kuba cyashakirwa umuti rwanda kandi ruvuga ko guverinoma ya repubulika ana demokarasi ya kongo yahimbye ikinyoma ko rwanda rufite ukuboko mu bibazo biri muri kiriya gihugu none ikaba yaramaze akwisanisha n'ibyo binyoma sitefani yavuze ko kandi ko rwanda rukomeje gushyigikira inzira y'amahoro binyuze mu myanzuro yemejwe ina akarere kur iki cyumweru tea cum nmunani gaan na makumyabiri na kane guverinoma y'u rwanda inyjbinije muri minisiteri banyi n'amahanga n'ubutwererane yashyize hanze itangazo rivuga ko itewe imungenge bikomeye no kuba rdci ikomeje kurengera ku myanzuro yafatiwe rwanda ina ni nayiro biu rwanda rwasobanuye ko igisirikare cya drcfac gikomeje gukorana n'umutwe wa fdr ndetse ko uyu mutwe ufite ya jenoside nk'iyo wasize ukoze mu rwanda uw'icyenda kane wamaze kwinjizwa binyuzwe binyuze mu mategeko muri fac nk'aho rero